Amaze kubatoza ngo tuzasara gatanu ku munsi, karira agahinda kakarira. Wewe ubabonera Allah, Allah ntabwo babaye Yesu cyangwa se n'ibindi kibwira. Kamarayika azabaga ati: "None se wowe wemera?" Atayemera. "None se wowe mwemera Imana ntayisenga?" Naho ayisenga kangwa kagiye kubiruka, bakakabara karavutse, bakaba bakagafatirana agahinja kavuga ibyo ngibyo nyine, kavuga ibyo agahinja. Hari n'abapfumu bazagashyiramo imbuto ngo ni umwami wavutse. Imbuto rero kumwe mufashe umutobe mugashyiramo, wavukanye imbuto. Bahetse Allah rero ko babeshya, nta mwana uvukanye imbuto. Umwana wese avuka kuri fito ari umwana mwi. None se iyo ageze ku isi asari gatanu ku munsi ko kuko abivuga, cyangwa aragera ku isi agakura, yaba barere, yaba nk'uyu, imyaka 7, 8, 9, 10, 12, yakwiroteraho bari guca mukuru, akaza musigiti akiga iswara, yabona imihango ya buri kwezi akaba yakuze ari umukobwa. Niko abakobwa bacu n'abahungu bacu bitwaye, cyangwa iswara yo bayikwitiyemo, cyangwa za coaching ni nyinshi. Reba ukuntu tubajyana muri nursery, reba ukuntu tubajyana mu nshuke kwa masera na kwa padiri. Reba icyo cyizere tubaha bagushira ukundi, tukibagirwa abari nabo n'abari bacu ku misigiti bakwigisha Korani abana. Twisuzume. Uriya mwana we kuzasoma Korani wowe utakiri, bakagusabira aho warabisobanuriwe nibyo uzasiga. Ntabwo iriya duwa azayigusabira utarayimwigishije. Ayo mafaranga tubatangira hariya ni menshi kuruta hari nta nayo batwaka. Ahubwo hano batwaka abo bana baze kwiga, ariko twabavanyemo twebwe ababyeyi, nitwe twiyabisenyeye. Ingaruka rero tuzazite. None se mbeshye? Ntabwo nazana no kubabeshya. Niko biri, siko biri? None se nuriya muhawusi gari ushyiraho uhemba, nuriya munyonzi uhemba, nuriya mwarimu upfukamira imbere tumwana, mwana wanjye atsinde 100,000, ariko imamu akitwa isazi gahita yari kumwigisha harifa akayifata. Siko twitwaye? Amashuri yacu se turayafite? Icyo twisuzume kubera icyo sicyo narindeho, icyo cyanzanye. Dore icyo nakwibutsa nanjye nkabibutsa: buriya azatanga impamvu z'akazi, azatanga impamvu. Allah amubwira ati: "Ariko akazi niko katumye udasari?" "Yego rwose, narakoraga mu gitondo, ikigoroba, icyumweru 24 hours, 7 day by week. Rwose naranyongaga, nkajya mu busekirite, nkajya no kujya kwahira inkwavu n'inka, rwose nkajya no gukuka, rwose nkajya no gukora umuhanda, nkajya no mu biraka, nkajya no kwiga amategeko y'umuhanda ngashya." Nibyo wabagamo. None se ko twari twahaye inshingano z'akazi bakanasaza, wewe ayisha akazi tumuzane se? Allah ni umushamuzi w'ubutabera. Nitumuzana uremera ko utasa? Jahannam iracanye hariya, jana iri hariya. Ndemera rwose. Okay, bazane Dawudi. Dawudi ari umwami. Allah tuba mu gisa cya Dawudi alayhi salam, uburyo yajyaga ajya mu baturage be mu miyoborere ye ibisanzwe, kumenya uko umukuru w'umudugudu ushinzwe amakuru y'isi bimeze bite, ukosore he. Ako kazi yaragakoraga, nawe akajya mu ariko batazi ko ari umuyobozi wabo. Noneho arababaza abantu b'abaturage, bivugira ibyo biboneye. Umwami wanyu ntibazi ko ari umwami urimo kubabaza, yari yirinze ameze nkabo batanamuzi. Buriya gihe abami abaturage batabamenye. Ubwo muri ako gace yari arimo arabaza ati: "Umwami wanyu Dawudi, kandi niwe wivuga, mumubona mute? Imiyoborere ye imeze ite?" "Umwami wacu Dawudi rero atuyobora neza rwose, ni umuntu w'Imana rwose, ni intumwa y'Imana kandi ni umwami atuyobora neza, ariko bimeze bityo, ajya sadaka." Abaturage bivuga ibyo biboneye, ajya sadaka. Iyi nasi tuba tuvuga ko impamvu ijya kuri sadaka, apana impamvu bahaye umusha. Oya, tujya tubivuga rero, tujya tubivuga cyane amafaranga yacu, amafaranga tujya tubivuga, nanjye urimo nanjye ndabivuga. Tujya tubivuga rero ko impamvu tujya sadaka nubwo yaba imamu ahandi shehe wowe utwaye amafaranga yo muri Baitul-Mal, ntitubyivugira iyi tukabimwohereza. Tuzi shehe ibyabaye, washehe ugiye impaka runaka, uzi ko yatwaye amafaranga ya yariya kagire ngo. Ngo ni miliyoni, ngo miliyoni, ngo amadolari 7,000 na miliyoni 7. Umuturage, umukecuru runaka hasi, kandi byatambutse, marayika yabyanditse, marayika we wibweye na.